nanjye ndaje n'intege zanjye, ndaje Mana uko nakubwiwe, ndaje iwawe ngusabe dawe, ndanagushimira ibyo wampaye, nkanagusenga kuma ibindi, ndanagushinga ibiremwa byawe. Namye mbwirwa kugira byose ngaba gusanga ubahaguhirwa, none ndaje gira uko ngenza kuko jye nsumbirijwe birenze. Rirasa ndeba nkaba ndagiye, nkakora byinshi nkabira ibyuya, rimwe ngashora nkaba ndahombye, ubundi nkunguka nkaba bosi. Naba nungutse ibyo nashoye, simbe nibuka wabiteye, simushimira uko bikwiye, ubwo ngaterera iyo ngatuza. None iminsi ibaye myinshi, rwose ndumva ariyo magingo, mfite ikimwaro cyo kwikunda aho kugukunda we wampaye, mfite igihombo cyo kugusenga, mfite igihombo cyo kugushima, erega Mana ushobora byose. Sinshidikanya ndabiruzi, ni wowe ndwanya izira kuneshwa, ni wowe ntwari izira kuganzwa, ni wowe utanga ingabire zose, ni wowe shingiro ry'abasenga. Dukize icyago kiduca iwawe ngo tutaronka ingabire zawe, ngwino iwacu ntuduhane, nubwo nta nzu tugira nyinshi, nta hoteli twanagonda, ariko iwacu tuzira umwaga, nibiba ngombwa duca ibiraro, ariko dawe tunezerwe. Ufite inema ziduhe dawe, duhe gukunda abo tudakunda, tuzibukire ibitagukwiye, duhe gushungura ibidakwiye, ibidashinga tubite hirya. Iyi si yacu yigire nziza, ihe rukundo, ihe urugwiro, ntikaryana uyibona dawe, jya uyiba hafi ntuyihane, n'abagusanga babone wawe, maze uduhunde kuba rusange, wowe musanganya bihe byose, ni wowe rwema duhe kunesha, wowe majyambere azira icyasha yo kutagendana n'ibihinzi. Reka nkubwire singutinya, wowe utabasha kubona ibyiza, cyangwa wenda ukaba unatinya guhamya ineza ukesha Imana, iyo virusi ntibayirwanya barayivura ukaba mu ryerye. Ntinagombera mitiwere, habe igicuncu n'umuravumba, habe muringa bimwe babeshye, umuti n'umwe jye mbikubwire, ni ugusenga Imana data maze ugatuza ukareka icyaha, ukabura umuro ukanabonesha. Zigama ibanga rimwe wahawe, ntukanihebe ngo utibanga, buryo utibanga ugafata ibango, rikakubamba utamaze iminsi. Ntugashake indamaho utazi ngo haba Imana ntihaba imandwa, ntugashake Imana ahandi, Imana iraho hamwe n'abandi. Ntugashake ibikiza bindi, hakiza Imana ishobora byose, niyize urugero rw'ibikugoye n'ibikurenga, ntugatinde jya ugana iwayo afite byose. Ho haba iyaremye isi dutuye, haba umugisha utabona ahandi. Nutagweka igicuku cyose, byuka usenge uyisaba irumva, niyigena itagerura, niyigaba ntinagabanye, uwiragiye ntapfa nabi, niyitegeka isi dutuye, niba mbeshya ubwo mbeshyuza. None rero Mana yanjye, jye mfasha numva icyo nkora mwami, neze hose mpagire heza, mfasha kunesha ka gakungu, kamwe karanganwa n'agahinda, kamwe kaneza umwanzi wacu, wenda nzarora urwo rurembo, ndate byiza nakoze byinshi. Ndagije Imana ibyo yampaye, ndagije Umuremyi ibyo mbona byose, singashakana umururumba, hashaka ineza kuko yiramba, nituyishima uko tuyihawe, tuyikoresha uko tubikwiye. Umwanzi se kibara duhiga, mushinze Imana ngo imuturinde, nizeye Imana ishobora byose izadutuza hazira icyaha, hazira umwaga haba umuneza. Namwe kandi inshuti z'umwami, musabye Imana ntiyabima, musabye Mariya nyina wa Yezu, yatakamba ntiduhogombe. Niwe mubyeyi warazwe twese, nyir'uburanga bwahebuje, nyina wa Yezu ntaduhana, akaba yitwa rugori rwera. None ngibyo ibyanjye dawe, singutota ngenera ukundi, ntiwandemba jye ndizeye. Ndakwihaye ngo mvuge ibyawe, ngabura amahoro ngabe n'ayandi, nduhira abandi mbageze iwawe, batabishaka nzabagerageza, ngende mbereke inzira ikwiye, nta n'irindi juru rye nshaka, nge nteze iryayo ngo turitahe, tunaririmba hari rw'inganzo.